Nta shaka mfite, ndi ingabo y'igihugu. Wari ingabo y'igihugu? Yego. Wabarizwaga muri FARDC? Yego, ndi FARDC, ndi ingabo y'igihugu, ndi FARDC. Yego. Kuki muri hano? Mwageze hano mute? Mwisanze hano mute? Wenda sinzi, ni ukuvuga ngo ejo twabonye ibitero, tubura nyine, tubura inzira ducamo, tubona inzira dusigaranye ariyo kuza mu gihugu cy'abaturanyi, ubwo duhitamo kuza mu Rwanda. Ubwo cyari igitero cyari cya mwari mugabweho ni M23 yari kibagabyeho? Ya M23. Situation yari imeze gute? Support mwayihabwaga mute mwebwe mwari muri kuri terrain? Ese MONUSCO hari icyo yabafashaga mbere yo kumanika intwaro? Hari icyo mwayisabye? Mbere yo kumanika intwaro twayisabye kutwakira, baratwangira. Ubusanzwe hari icyo yabafashaga? Bongewe ku rwego rwanjye ntabwo nshobora kubimenya. Muri make wowe wari umusirikare uri mu bayoborwa, ku buryo hari abandi mwazanye nk'abayobozi banyu, cyangwa ni abasirikare mwari kuri terrain gusa? Ni abasirikare twe turi kuri terrain. Nimwe mwafashe umwanzuro wo kuziba? Yego. Mbere yo kuza kumuza mwaba mwaraganirije abayobozi banyu, wenda mabwire uti urugamba rurimo rurakomera, wenda bakabura support babaha? Bo, ni ukuvuga ngo nyine uko byari bimeze, nta mwanya twagize wo kuganira na ba viongozi. Twahise twacapye ku matelefone, ducapa ku byombo. Ubu nyine commandement iba nkeya, commandement ibaye nkeya kuko nta communication, tuhitamo kuza mu gihugu cy'abaturanyi. Mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Rwanda mwakiriwe mute? Ubuzima bumeze bute? Butandukanye he n'ubwo mwari murimo mu ntambara? Bo, ubuzima bo batwakiye neza, nta kibazo. Batwakiye neza, nta kibazo dufite. Icyo dusaba ni ukudusubiza mu gihugu cyacu, nta kindi. Batwakiriye neza, tubashimira Imana kabisa. Ubwo ni ukugusubiza mu gihugu, by'umwihariko wowe uzasubira mu kazi cyangwa hari ubwo ushobora guhura n'ibihano kubera ko wahunze? Bo duhura n'ibihano ntago mbizi. Ubwo wenda icyo leta ikiteganya njye ntabwo nshobora kukimenya. Intambara ya FARDC na M23 wowe urayibona mu yihe mboni nk'umusirikare wari ku rugamba? Bo, kuri aya N'iki wasaba impande zombi? Njye ntacyo mfite nicyo. Njye icyo nasaba tu ni ukudusubiza mu gihugu. Icyo kuvuga nasaba wenda mu mpande zombi, ntacyo mfite nasaba mu mpande zombi, kuko abadukuriye nibo baba bafite icyo bapanga.